Muraho neza, nizere ko mumeze neza. Uyu munsi ngiye kubereka ukuntu njya ntegura amakaroni ari mu isosi y'umweru. Icyo ngiye kubanza, ngiye gucanira amazi, kuyabiza, nyuma ndongeramo umunyu, noneho amazi yanjye namara kubira ndahita nshyiramo amakaroni nyatogose. Ndakoresha 1/2 cy'agapaki kanini k'amakaroni. Amazi agomba kuba ari menshi ku buryo amakaroni ataza gukama. Mu gihe ntegereje ko ya makaroni ashya, hanyuma ngiye kubereka uko ntegura ya sosi y'umweru. Ipanu namaze gutegura, ngiye kongeraho bata, ushobora no gukoresha amavuta asanzwe yo guteka. Nyuma nimara gushonga ndahita nshyiramo tungurusumu nazo nari nazirabye. Ikindi ngiye kongeramo ni ifarini utuyiko 2, hanyuma wowe nukoresha ikiyiko kinini uzakoresha akayiko kamwe. Aha ngaha gushyiramo ifarini uhita ukupa umuriro cyangwa se ipanu ukayikuraho ukavangira ku ruhande. Hano rero ikindi ngiye kongeramo ni amata, nimara gushyiramo ano mata ndahita nongera ncana umuriro. Nyuma rero ndavanga gutya, mbanje gushyiramo amata makeya, ndakoresha 1/2 cya litiro, noneho ngiye kongeramo n'ayandi yari asigaye. Ariko ntabwo ndi bugume kuvangisha kano kantu, ahubwo ngiye gukoresha agatozo niko kavanga neza kugira ngo bino bibumbe bishiremo. Uko ugenda uvanga rero niko bisa n'ibigenda bihinduka igikoma, bikagenda bisa n'ibifata. Aha ngaha rero uko bigenda bifata uhita ahubwo ugabanya noneho umuriro ugateka ku kariro gakeya cyane, kandi ukaguma ukavanga nturekere aho kuvanga, kugira ngo nibuze ino sosi ize gushya neza biratwara nk'iminota igera ku 10, hagati y'iminota 10 n'iminota 8. Ndongeramo akunyu gakeya kuko n'amakaroni nari nayatekanye n'umunyu. Ikindi ngiye kongeramo, ngiye gushyiramo ka black pepper. Isosi rero ngiye nayitetse iminota igera ku 10, hanyuma ngiye kureba ya makaroni nayo natetse ko yahiye, noneho mpite mbereka ukundi ngiye kubigenza. Niba mubyibuka cyagihe ngiye guteka amakaroni nababwiye ngo uteka mu mazi menshi ukirinda ko amazi akama, hanyuma amazi yasigayemo ngiye kuyamininamo. Icyo nkurikizamo ni uguhita mfata ano makaroni nkahita nyasuka muri ya sosi, noneho nkabivanga. Ikindi ngiye kongeramo ni tuno tubabi twa coriandre, ngiye kutwongeramo noneho ntuvangemo. Ntabwo ari ngombwa kudushyiramo mbere, kudushyiramo nyuma nibyo byiza, n'ubundi uno mwuka iyo dukubise duhita dushya. Amakaroni yacu nguko asa, ndizera ko mwakurikiye, mwakunze uburyo nayateguye. Mwibuke gukanda like, gukora share ndetse no gukora subscribe ku batarayikora. Bye bye, naho ubutaha.